Abakiriya ko babuze n'ubundi, reka njye nikorera modeli nshya kugira ngo nze ndebe nimba abanyamahanga baza kudodesha. None se ko abinaha babyanze? None se nabigenza gute? Abakiriya b'iyi minsi, wamumukiriye umunsi nkamwereka uko ibintu biteye. Erekera umwana tukatema bukwe bambare. Yee! Cha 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 mama. Cha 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 mama. Uyu muntu rero akantu ugiye kumudodera bizamutangaza. Ariko rero abakiriya nzajya njya ku isoko kabisa, ndi mu kiseta, kuko abakiriya bazatuma njya ku isoko rwose. Kuko ntabwo nakomeza kubyihanganira kweli. Karibu kiriya. Meze bite? Yeah. Uko wabuze? Kandi umbonye utampamagaye. Ntiwerutse no kuza kumpa ku mafaranga. Nawe wampamagaye. Ay, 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 ay. No. Reka nguhe amafaranga uri kunsaba. Ngaho banza ufunge hariya. Nafunze. Ngaho. Urabona rero ibintu byabaye ibibazo. Agapfukamunwa kanjye ntabwo kankwira, ndashaka ko kagabanya. Noneho ikariso yo, mana yanjye, va yabaye ntoya, ntabwo ikinkwira, ndashaka ko uyingabanyiriza Erega. no kuyongera hano hano gutyo ukahongera nyine amatako. Urabona itako ryanjye ntabwo rikibasha kujyamo. Erega nakubwiye ko ibintu byawe bizageraho bibyimbe bibyibuhe, utu tukariso ubwo ugenda ugura. Kandi nakubwiye ko uzaza mudodere ikariso y'igifuka. Ikariso y'igifuka niyo yagukwira, iyi ngiyi ntabwo yabika ibintu byawe ngo bizagire security. Nakubwiye ko ikariso y'igifuka niyo yabika ibintu byawe neza na Narakubwiye ngo security. ugomba kugira kuyongera ibintu byo kudodesha igifuka. Se urabona njye mberanye no kwambara igifuka? Ndeba ariko nyitegereze, urabona njye mberanye no kwambara igifuka? Erega ufite ibintu binini, no kongera twongera. Ongera pana kumbwira ngo igifuka. Reba neza Kongera hano ariko. Unanyitegereze urebe ahantu ugomba kongera. Ngaho ngwino hano mbanze ngo nguhe ibipimo. Ngwino mbanze nguhe ibipimo. Sawa. None se agapfukamunwa karaza kweduka kakaba. Mana, ariko bari kuzikanga umunwa watwanutse, kuko agapfukamunwa rero iyo utibutse kuza ku mutekinisiye nkanjye uzi kudoda neza mu mujyi, umunwa urarinda urarinda. Mana yanjye, harya ibi bipimo byawe birakomeye kabisa. Ni ukuri kw'Imana. Kubwira ati iyo utaragera ku mudozi mwiza nanjye ntabwo ubona ibipimo byiza bigukwiye. Barakudodera ejo bikagushira. Atari n'amaboko yombi. Mana yanjye, Mana Mana yanjye, Mana yanjye, ibi bintu bibaho. Ariko muko, ibi bintu bibaho cyangwa watwaje n'abasogokuru? Ukuri kw'Imana, uzi ko abakera bari baguwe? Abakera bari baguwe. Ese yashyire mu mashyi. Ibipimo byose wapimye ntabwo urarangiza. Ni ukuri kw'Imana, kuva navuka sindabona umukiriya umeze nkawe kabisa, uri uwa mbere. Uzi ko ngupima ibipimo byose bikagucika? Gafatire mwana. None se igipimo cyawe we ntabwo ubizi? None se Gafatire mwana, kuko wasanga ari ubushyuhe ufite muri kubitera. Nawe uba wicaye umudodere uri no kunganiriza. Ariko egera hano, ariko urabona abangaba basaze ndi kudodera bari bampaye amafaranga menshi cyane. Nanjye ndayaguha, humura. Ariko kubera wowe uje, ni ukuvuga wowe uje mu nzozi. Uje mu nzozi za Bwana Kanyafu, uje mu nzozi za Bwana Kanyafu. Ubu ngubu ibyabo mbitaye agaciro. Kwita nkukorera umuti ngudodere neza. Ni hano ugabanya ku mishumi, si wapimye neza? Kumiki? Ku mishumi. Kumishumi, sawa. Ariko kiriya, ariko uwakudodera akanakudoda nkagutera two in one. Ngaho ndoda niba ushobora kundoda. Nkagutera two in one. Urabona wabasha kundoda? Two in one, two in one. Ah, okay, ngaho ndoda rero, ndoda turebe, ndoda. Hano ukuntu urabona. Ese kuvuga ntubishyire mu bikorwa? Urabona. Ndoda. Ah, ingia, ingia. Ah. Karibu tena bana. Mzee Kanyafu. Ah, poa kabisa, eh? Ya, niko poa. Kanyafu. Poa kabisa. Habari za kwenu? Safi. Ah, Meze gute? Karibu sana bana. Ivan. Wararongoye? Reka reka, rega ni imari. Ibyo tubireke wantu, twari tuje gushonesha imyenda, twe tugiye mu birori hano hirya. Uradushonera? Ah, reka reka kabisa, muri iyi minsi nta biraka ndi kwakira pe. Kandi ndi kubona urimo urashona. Hapana, ibi ngibi ni imyitozo, uko urabona uyu ni umunyeshuri yaje gukora stage. Umunyeshuri? Yaje gukora stage, none ndi kugenda mwigisha gake gake uko bafata urushinge, ujomba mu imashini bikagenda. Ni uko nguko. Ahubwo uzi ikintu ugiye gukora? Hamagara madamu aze, kuko tubonye uyu mugabo ni umurangare, acunga iyi myenda bataza no kuyiba. Umva, none se Kandi mu kanya yarampamagaye. None se none se ko mugiye kumuhamagara madamu, none se? None twebwe turahomba ibirori byacu kandi uri gushona. Tubonye uri indangare. Abana. Madamu aze acunga iyi myenda, kuko n'ababana bwaki yabica baramutse bayitwaye. Rero muhamagare, nta zindi commentaire dukeneye, muhamagare madamu. Mumbabarire, ntimumuhamagare madamu bana, si mumuzi si ukuntu biba bigenda iyo yabigize. Bashaka ko amfata bukwasi.